reka twongere tube kaze bakunzi ba AFM tubabwira ngo ibintu byose bize neza gatanu kuri gatanu hakuryanje mfite umugabo bita Saddam Saddam kwanyiganye kwambura umukara n'umweru ntago iya za kipe ziri bwigaragaze kigaragara ubwo wowe siko wari ugomba kuba wambaye umweru oya wanyiganye ngombwa ko urenza ikoti kugira ngo unyiganye imunsi ufite style yo kwambara umukara n'umweru kugira ngo ibintu byose bimere neza cyane umeze ute se bize neza cyane abantu urumva kuri AFM urumva abantu barabizi ko iyi ni televiziyo y'imikino ni imikino tugira ngo tunaguhe ikaze kugiye kujya udufasha mu kiganiro bita AFM Sport akoze cyane kumbona se tabyishimiye abantu muri comment bamanza bakubwiza ukuri kugira ngo ubone ko biri so yes niko bimeze tuzatugikora ikiganiro AFM Sport uyu munsi masaha nimugoroba kuva kwa mbere kugera kwa gatanu abantu bagomba kutwimenya baduha amafaranga nyabo ngo kuyaduha ni subscribe no kanda subscribe ushobora gukanda like ushobora gufata iyo link ikiganiro warebye ukaba wagira mugenzi wawe ngati nawe reba uko gahunda zifashe hirya no hino ibintu bikagenda neza cyane nta makuru y'imikino n'ubundi turiganirira iki ni ikiganiro cyo kugira ngo mumenye which is trending kuri uyu munsi n'ibiki byiriwe bitrendinga cyane cyane ko tuba tuvuye muri weekend kugira ngo tumenye se what's going on? Yaba amasaha nimugoroba yaba ibyavuzwe mu gitondo ibyo byose tuza tubigarukaho uno munsi turaza kwibanda ku ngingo nk'eshatu kugira ngo ikiganiro cyacu kize kugenda neza turaza kureba mu ikipe ya Kiyovu Sport turebe no muri Rayon Sport hari inteko rusange muri Kiyovu Sport ubwo batangiraga imyitozo ari kumwe navuga ko ari imyitozo ya mbere n'umutoza Ronde turaza no kureba ikipe itinse hari abakinnyi yirukanaga cyangwa se yatandukanaga nabo nabo yinjije tuza kujya mu ikipe y'igihugu Amavubi naho twinyuzemo gatoya cyane cyane ko icyo bita imikino ya qualifiers ya kana pana cyane yatewe ipine yashyizwe 2023 yari kuzaba muri ukwezi kwa cyenda turaza kureba impamvu n'icyo bishobora kugira nk'ingaruka kuri shampiyona yacu tuze no kunyarukira ku mugabane wa Afurika Saddam arayafite muri Tanzania hanyuma tuze no kujya ku mugabane w'Uburayi tuze kureba ikipe y'Abongereza kazi yaje gutwara igikombe cy'Uburayi igitwaye Abadage kazi yego no kandi ku mugabane w'Uburayi ikipe ya Paris Saint-Germain yatsindaga na ibitego 4 ku busa umukino wa Super Cup hari abo yita ngo ni Coupe des Champions bamwe ni champions watwaye championat n'umushampiyon mu gikombe cy'igihugu bahoraga rero bitego bine ku busa Messi yatsinze Neymar aratsinda hanyuma Sergio Ramos nawe aratsinda abantu bari bavuga ati ntabwo twari tuzi ko agapingane ka Messi na Neymar muri Barcelone bahangana na Ramos bamwataka bamereye nabi ntabwo abantu bumva ko bazongera guhura bakaba bafatana ku rutugu bavuga bati twaswaga kose amafaranga ntacyo adakora n'umusema kwera ahubwo ndikumva yatsinzwe na shampiyona ya Espanya gusa urumva se Paris Saint-Germain matora yatsindiwe yaba Neymar yakinyemo yaba Messi yaba Ramos irarigo yatsindiwe hanyuma rero ku rundi ruhande nabwo byari ibyishimo kuri Stade Manos kwa igikombe cya mbere ni Bayern Munich yansize igitego batsinda ari kigari by'ibitego bitanu kuri bitatu match ya tatu cyane nabo rero batwaye Super Cup yari ya nyine by'u Budage cyane gutera nkunga mukuru iki kiganiro twa AFM AFM ni company ni mavugo cyase gifata izina iyo company cyane cyase gifata izina ry'iyo company kabari company ikora activity nyinshi tuzagenda tuzigarukaho ariko ni za activity n'ubundi zo kuri online tugende tugira byinshi tubivugaho hanyuma zareka twitse gato cyane duhite dutangira ni ikiganiro cyacu n'ubundi cyitwa AFM Sport guhera kuri wa mbere itariki ya mbere z'ukwezi kwa munani kuzagera igihe tutazi tuzaba turi kumwe umunsi ku wundi tubanye nitwa Jonathan Hazard ndi kumwe na Mkude nungu good reka tugaruke Saddam reka tugaruke duhere ku kipe y'igihugu duhere kwa itenseri kipe itenseri yagize gutya irigaragaza nyuma yuko yari maze igihe kinini cyane itagaragaza
garagaza ubushagarira n'ubushagaga bwayo kubijyanye nuko no ku isoko Tenseri ni ikipe itarutsiro amakipe yahari mu burengerazuba twe twarabuze twarayaburi irengero niko twabye urana marine iracecetse ariko ntabwo byagize bivugwa cyane marine nabonye nagitego yaragiye mu fite wawe gitego arutuve ehe muri gicumbi yikoza muri cyo bugato ya burumwanya ubu marine yaramusinyishije ubwo yasanze na manze wa manzo Olivier kwa mdefensor wa gicumbi nawe yagiye okay nawe yagiye kwa manzo Olivier za mdefensor mwiza cyane cyane afite taille nziza cyane discipline habwo se witwa manzi Aimable ubona muri gicumbi arazakomeza manzi Aimable yaranyanyagijwe nawe ari mu bataragira ikizere yajyanye nawe umugabo w'ikubise cy'umutwe ngo ukubite cy'umutwe ubirashe cy'umutwe wateye icyo bita ni para irandi ko bayita parage yari irambye agishyira igamaze muri koga cyangwa ugiye gufata nk'imbeba inaze bamwita Eric nawe yajyanye defenseur isa nkaho muri gicumbi yagiye asigaye ba fideli abaguriye abandi nabonye na umunsi by the way gicumbi yatangiye imyitozo ku munsi w'ejo tuzabigarukaho ifite abakinnyi 25 ejo nzagaruka mu mpendero muti ndabafite hano 5-5 ariko harimo amazina adasomeka ewa ahubwo azwi cyane mu mupira w'ishampiyona w'umupira w'amaguru sinzaruka amarada akora abakinnyi ababitseho n'amafaranga bayaryamyeho kuko ibitoma zabo tayari bazibonye ejo tuzaza tubigarukaho tuzabireba ubwo rero iyo tenseri niyo twavugagaho ya soho y'abakinnyi cyangwa se abatazongera amasezerano harimo bita Rutsiyeri mu muzamu akaza Nsengiyumva Dominique ariko yitwa Nsengimana nk'uko Nsengiyumva Nsengimana Dominique ubwo nayo ni umuzamu umuvandimwe akize mu akaza Kayezu Oliver nawe yaragiye Moses Kanamugire nawe yaragiye n'Usabimana Olivier yaragiye Muganza Isaac ndetse na Songa Isaiza Mpanga azanagazongera amasezerano ndetse n'Itanchaka Ibrahim wagiye muri mukuru hanyuma binjiye nawe uri nawe hanyuma abinjiye nabo ndi nabo urera no kumutoza wa mukuru mutoza ari mu binjijwe none rajya kuko yarahari asa nkungirije aza nka backup ayinyamba kitse arayinyamba ariko ubwo rero uyu mugabo yisubiyemo nyuma yuko mukuru yego yari yavuyemo kuko atarafite ibyangombwa mwemerera gutoza mu kiciro cya mbere nyuma yo gusinyisha umutoza rero ubuyobozi bwa Tenseri bwaravuze ati ntabwo twatuma umutoza udafite abakinnyi baragiye rero bazana Jules Boutoulou Kenayo wakinaga mu ikipe ya DC Virungara muri Congo ngo rero acana mu kibuga hagati asa imyaka 3 abantu bazana aho bita umugabo bakuye mu kigo ya Ririyeri hari mu Burundi bita Ndayishimiye Claude akina inyuma yugarira ku ruhande rw'iburyo uva ko yaje gusimbura Wilbeck wagiye ngo nawe asa imyaka 3 ngo rero uzayisenga Maurice wita AJ ngo ukina ngo n'umusanzu nawe akina hagati mu kibuga nawe arasinya wiwe yasa imyaka ibice kimwe na n'impindi sare nawe wari n'umusanzu nawe asinya imyaka 2 hanyuma basinasinyisha Rutayisire Hamad ngo rukina ku Rwanda rw'ibumoso urumva ko yaje gusimbura Kanamugire nawe yakinaga mu kipe ya AS Muhanga yego ubwo rero itense iri gushaka kuryo ngire ko yava ku mwanya yari kubera ko tuseze ishize yari arangije ari 11 bari kugira ngo barebe mbere ko bakisunika byose bakajya mu munani bakajya mu munani ari ko nabise ko itense rura yigeze kuza muri Big Four yego kubarira urumva rero bavugiye bavuga bati turebe ko twasunika ariko basunika bagira gute Tesele rwose si kinyizira iba yashoboye ari ku musaruro bahabye yongeyemo n'abandi bakinnyi 5 yavanye mu cyiciro cya 2 harimo abavuye muri hafa mu ikipe ya Nyanza ndetse no muri Interforce yavanye umukinnyi umwe urumva ko inangije yongera amasezerano abakinnyi b'abanyamahanga 4 barimo na Bamtebi Rashid Tenseri rero ya president Ndagijimana Enoch aka Tenseri FC akaba rwose avuga ati njyewe uyu mwaka ashobora gukora gashya harya ngo bajeti ya 1,200,000 2,220,000 tayari zibageraho zibagera ariko kugira ngo bahembe bari ibindi bintu buriya se ikipe twakita nk'intara nk'iyi ntara kuko tuvuga ati wenda mu burasirazuba turabizi ko Sunrise isa nkaho
Nitensiri hari arundi rumvika. Ni nayo ihagaziruteye. Marine shwi ntakimwe. Marine ntabwo ari kibya karere. Rutsiro shwi ntakimwe Marine. Rutsiro ni ya Rutsiro. Wandi kuvuga intara pani ya karere. Nuko tuvuga ngo Sunrise ni ikipe y'intara. Ni yakerekana gatare ariko iyo tujye usuko intara ari ukuntu ibyokipa. Bese Nyagatare yavutse ejo bundi n'ibyo kuvuga. Kuko ngo niba ikipe buriya Sunrise ni ikipe nkuru ni urugero Sunrise zarwamagana n'izaba ngo akare ntabwo amafaranga yavuye mu ntara akajya mu turere nta kipe yafashwe na karere wari nuko ubwo ko nibintu kuko binuze ingengo y'imari ihabwa intara ubwo ni ibintu bigenda ihabwa intara ariko urabizi ko noneho inari kugenda ihereza utubiye bitewe nayo ntabwo tujyana ikintu gituma tutageze ku intara yabimaze iki umva nkubwire ni ukuvuga ngo akarere twemeranye ko nicyo kera aricyo bitaga teritwari akarere buriya ni kashatse kanasaba n'ubwigenge kakabaho urwango akarere kuri meya akarere kagira ingengo y'imari y'akarere bitewe n'iby'umusoro buriya niyo mpamvu za Musanze usanga zigira ngo bije nini ku ikipe kubera iki bije bagenerwa yose ibingana bije bagenera akarere ibingana rero abo nibo biregurupa bakigabanya bakaba ati twebwe turagenera ikipe yacu bitewe n'ubushobozi runaka akarere gafite so aya mafaranga rero ntago anyura ku ntara ahita aza mu karere direct avuye muri Minaroc ahita aza direct Minaroc cyangwa mina Minaroc ngo nyine Minaroc se si nibigena ubwo rero aya mafaranga akenshi bivuga ko buri karere gahabwa miliyoni 60 z'imyidagaduro miliyoni 60 bigendanye n'uburyo na management y'akarere n'imisoro binjira hatu twebwe turatanga 200 kuko wenda twinjije yego yego so nicyo rero cyacyo kurete nakubwiraga kuri Sunrise ikaza big phone ko byagenze kwa Korole Mesha ariko indi sezi kuriki kandi basanga n'ibyo byo bibaye ifite amafaranga make ariko nyuma kuziba sezi ya kipe inya kipe ize kubiye kane ibyo no problem ate ebe rugero mara n'iki pa espoir niba ni management mbi amakipe agira ko siko yageze finale ya Prince Cup 2018 ariko ubu ngubu ushaka kubwira umuntu nabyemeye Abaza yigeze itegeke. Muhanga se ntigeze kugera yo. Na Muhanga yigeze itsimba rayo siga. Na Muhanga yigeze kugera. Yaza. Nyine nimero ni bya makipe usanga ko muri rekite bwo usanga wenda. Nyine hari nabeshi amafaranga bakinye ba. Twari sitaje ifite ba Saida Bede Makasa. Ari kapiteni. Yageze. Ubwo rero nyata. Yes, ubwo tuite tuva kuri Etincelle tujye gasogi nabonye Nanuza na Jesus ni macho mkali na Yesu. Nabonye mo nuza eto. Hagwa na Yesu. Na macho ya wi dewi na zerechi. Ubwo nawe biri rayi kiri ko shaka gusinya. Yeah. Aho shaka na sinya bu. Aho na makenzi bari yo. Pamenye se ko kamera office yawe te manager. Oya. Na gakirwe de office. Kamera office wa mu promoting zoni wa te manager gase. Eh, visa se kuri muzika. Kandi ndaje mu bazi ni bizi. Eh, muzika yera yabaye. I'm going to go to the house. Tumaraje nakazi kavuna cyane. Karavuna bisaba kubara na ekipe. Nuko ngo ni wowe ubazwa icyo bita imyirondora buri mukinyi. Muri Ferwafa ni wowe ubijya. Ni wowe ukora bya bindi bya SMS na SMS na iki? TMS. Ni wowe. Ni wowe utanga raporo ko umukinyi wasibye imyitozo impamvu umutoza nuko ushaka kuruka Jezi buze. Simitozo yatangiye sanga ikipe niba igiye gukina ingoma cyangwa se Nyagatare iragenda irararahe wapi cyo bitarekizisiyo abakinnyi bazarya inshuro zingahe niwe nyine niwe nyiri tiwe niwe perezida bazabyuka perezida bazasinya gusa urumva rero ako kazi ntabwo yakavanga n'ibindi bintu byose niyo mpamvu abonye umuvandimwe dinyo bimwe yabiretse akanyanya ihari ntabwo azongera gukora kuri radio biragoye ntabwo yabikora na mbere kereka ko akomeje kuri ya social media ye
akajya twika ariko nabwo kumva ubwo mwaje gushaka yo giye kuba team manager cyo giye byahindutse nabwo je ku breaking ngo gore sport nginyagiye muri kiyovu kandi ufite chip borizwa ari cyo gomba kuhagarika uhita umesa kamicyo giye ubaye mu project cyo giye ituvuga ko nabwo byazondera ukundi yego uko ushobora kuvuga inkuru uki bwo giye guhu ushobora gutangaza ko twenda Ichumela, Bugamo, the head, would you? Have a book with the money, cheap when you are. Now, because you uko je muri kicuko nge meze hari kama chief ishaka kuva nkano ikaje gukina mu rusizi sanga atsasuka mu ndi kicuko ngaraya hano habiri ubaraye mu biheri ubaraye mu jima bya tuwa mili eh wewe aje sinabyangana yekare nuko jubaraza muri hotel nuko jamba jana muri five star aho gahinda shaka zatunyangira I'm going to go to the city. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.